kurera mutama ndazi hari abafise yakujije ariko afise n'abandi bato kandi yarereye muri Australia. Ubwofasha iki abavyeyi bo muri Australia mu kurangiza udutekere impanuro? Imana iguhezagire. Imana igumugisha mukozi w'Imana. Mu by'ukuri kurera ntibyoroshye nk'uko uyu mupapa yavuze, ariko kandi natwe tugomba gushyira akacu. Icya mbere ukora ufungura abana ukabaha open yo kuganira nabo, ukagira communication n'abana, ntubaheze ntibakubone ngo babwire ngo intariraje, nibakubona biruke. Abana bahe uhuru uburenganzira, nibagira ikibazo bakikubwira. Biratangaje cyane kubona abantu b'ababyeyi cyangwa abamama cyangwa abagabo, umwana agira ikibazo akaba adashobora kwicarana nyina ngo akimubwire. Umwana akagira ikibazo akaba adashobora guhamagara papa ngo amubwire icyo kibazo. Usanga byinshi ari ababyeyi babiteye, batumye abana bajya kure yabo. Umwana ukora yamaze kugira imyaka 15, kuva kuri imyaka 14, uramwiyegereza cyane ukamubwira uti njya nkeneye kuganira nawe, ukaganira nawe cyane, ukamwegera cyane, ku buryo niyo abandi bageze hanze bakamubwira ibintu by'amateshwa, araza akakubwira ati papa runaka yambwiye gutya. Icyo gihe umwana aba ari open kandi waramufunguye, aho ubona umwanya wo kumuhanuka ngo iki kirazira, iri ni ikosa, nukora gutyo uzabutya, nukora gutyo uzagira gutya, nukora gutyo uzamera gutya. Aho rero niho umwana w'umukobwa nyina abona umwanya wo kumuganiriza. Iyo ari umuhungu umuvugishije nabi, umwana we warangije kumufungura nk'umubyeyi, araza akavuga ati runaka yambwiye gutya, runaka ambwira gutya. Uhita umenya ko umwana warangije kumufungura, ubona uburyo umuhanura. Ukamubwira uti umwana wanjye kubonana n'umuntu umeze gutya n'umuhungu kirazira, uzahura n'ibibazo ibi n'ibi, uzatitinda zidateganije, uzahura n'ikibazo, uzagira ikibazo. Ababyeyi rero banyumva bakiri bato bafite abana bari kugimbuka, abana banyu mugerageze kubafungura, babe open, mubiyegereze buryo najya ahura n'ikibazo akubwira, nagira ikibazo runaka akikubwire, nakenera amahera uyamuhe. Reka nongere kongera guhanura abantu, nongere kubwira abagabo benshi baba kure y'abana babo. Umwana agakenera amafaranga makeya yo kugura utuntu dutoya, akamutinya kukubwira nk'umubyeyi. Ufungura abana, umwana yakenera ikintu akikubwira, kuko nutemera ko akikubwira azakibwira abandi bo kumugirira nabi. Kandi namwe babyeyi mujye mugerageza mubaza abana bato bari kugimbuka nk'abakobwa bafite imyaka 15, 16, 17, 18, bakenera utuntu twinshi. Ababyeyi rero abo bana murabwira mutukeneye iki, ukeneye amahera ngahe, ese nta tuntu ukeneye kugura, ukamubwira ukamutinya kugura nta tuntu ukeneye kugura. Ibyo bituma umwana kwiyumva ko ati wowe papa nkeneye iki, ukamuhereza, kuko utamuhaye abandi bo kuruha adusaba abandi bo kumwangiriza. Babyeyi rero bakiri bato, abajene, abagabo babyiriye abana, mujye mugira communication cyane cyane y'abana banyu n'abadamu mwashakanye, n'abagabo banyu mwashakanye, mujye mugira communication. Niba udafite amafaranga yo guha umwana yagusabye, ubwire umugabo wamuha amafaranga. Niba umugabo ntayafite, abwire umudamu ati hereza umwana amafaranga, akeneye amafaranga. Icyo rero nicyo cyije gikunda kwica abana bene ahangaha. Umwana akenera akantu gato cyane, icupa ry'amazi nk'iri, akavuga ati mama ngiye ku ishuri ariko nta mazi njyanye. Nk'umuha $5 cyangwa 3 yo kugura amazi, nagera ku ishuri azayasaba undi muntu. Kandi uwo muntu mwamuhejo azavuga ati namubonye, ejo azamuha 10, amuha 5, amuha 3, amuha 4, agera igihe azamuha 100, agera igihe azamuha 200, agera igihe uzajya kubona ubona muguriye telefone. Reka nongere mbabwire ikindi kintu gikomeye. Niba umwana amaze kugera ku myaka 17, umwana ntumuhe telefoni agifite imyaka 17. Icyo kintu nacyo mukirinde pe. Umwana afite imyaka 12, afite imyaka 13 muguriye telefone, ni ikosa rikomeye cyane. Reka umwana abanze yegere haraguru, amenye ubwenge bwa telefone, hanyuma umugurire telefone nziza kandi yashaka uyimugurira. Kuko niwanga kuyimugurira undi muntu azayimugurira, uzayimugurira no kumwangiriza, kandi nawe ayo mahero yafise. Babyeyi rero kurera ntabwo ari ibintu byoroshye. Kurera ni ugukora mu mufuka ukarekura, no kurekura, ukatuma abana bawe ukabarekurira. Ubundi nicyo ushinzwe. Umugabo umwe
abagabo batatu barahuye mu mbabarire. Umwe aravuga ati ngewe ndi dogiteri, ndi umudogiteri nkora akazi k'ubudogiteri. Undi ati nanjye ndi umugabo ndikorera, ndi rwiyemezamirimo, ngewe ndikorera. Undi mugabo nawe avuga ati ngewe nkorera abana banjye n'umugore. Abandi baraseka, ariko uwo mugabo yaravuze ukuri, yavuze ati ngewe nkorera abana banjye n'umugore wanjye. Uwo mugabo ntiyari mukuri se? None twebwe dukorera amafaranga kandi tukavunika, umwana agakenera akantu gato cyane akagenda ugasaba hanze kandi ugafite. Babyeyi rero mwikosore, kurera abana ntabwo ari ibintu byoroshye. Uyu mwana amaze kugimbuka haba hari utuntu twinshi akeneye. Yego ntuzamuha ibya mirengera, ariko kandi ntuzagira icyo umwema. Iki rero kijya kidufasha nacyo kurera abana, ariko cyane cyane communication, kuganira nabo, kwicara ukaganira n'abana. Icyo rero kiragufasha. Icyo umwana akeneye arakikubwira, icyo umwana yifuje arakikubwira. Niyo ashaka kuraruka arakubwira ati ngewe n'umwana agenda nkarara naha. Reka mbabwire ikintu gikomeye, ntuzemere na gato bantu b'Imana ko umwana wawe arahanze. Icyo gikubwiza ukuri, umwana wawe ntuzemere, nabi inshuti y'umwana wa runaka, ntuzemere na gato ko umwana agenda akarara hanze. Haleluya, amen. Ndabaye experience n'umusaza kandi ibintu nzi neza. Mfite abana, nta mwana wanjye n'umwe arinda biwanjye agashaka umugore agashaka umugabo atarara hanze n'umunsi n'umwe. Nubwo yokunda n'abakobwa bagenzi be dute, nubwo byamera bite, sinshobora kuryama mu nzu yanjye abana banjye bataraye. Nta mwana wanjye ugomba kurara hanze. Muzirinde, yaba umwana w'umuhungu yaba umwana w'umukobwa, ntuzemere kurara hanze. Inkoko yaraye hanze ihinduka inkware. Amen. Amen. Inkoko yaraye hanze ihinduka iki? Inkware. Kandi ukagira Imana, ukabwira umudamu wawe akaboneka mu Imana, nawe ukaboneka mu Imana. Iyo mufite Imana, abana baravuga ati Imana ya papa niyo Mana yanjye, Imana ya mama niyo Mana yanjye. Burya hari ibintu abana badatinyuka gupfa gukora bitewe n'unyangamugayo ukurimo, bitewe n'Imana usenga. Akavuga ati ndacahe, ndanyura he, nakora iki, abarambona gutyo. Ibintu nk'ibyo data ni inyangamugayo, nibambona muri ibintu baratekereza iki? Kubera iki? Kubera ko abana bakubonye. Burya igiti kiryoshya amatunda gikurikije amatunda aryoha akurikije igiti. Amen. Burya nta matunda mabi yakwera ku giti cyiza, ahubwo igiti cyiza cyera amatunda meza. Imana ibahe umugisha. Ariko niko nagira ngo iyo mufite Imana, abana baravuga ati Imana ya papa niyo Mana yanjye, Imana ya mama niyo Mana yanjye. Burya hari ibintu abana badatinyuka gupfa gukora bitewe n'unyangamugayo ukurimo, bitewe n'Imana usenga. Akavuga ati ndacahe, ndanyura he, nakora iki, abarambona gutyo. Ibintu nk'ibyo data ni inyangamugayo, nibambona muri ibintu baratekereza iki? Kubera iki? Kubera ko abana bakubonye. Burya igiti kiryoshya amatunda gikurikije amatunda aryoha akurikije igiti. Amen. Burya nta matunda mabi yakwera ku giti cyiza, ahubwo igiti cyiza cyera amatunda meza. Imana ibahe umugisha. Ariko niko nagira ngo mvuge. Amen. Murashobora kubaha amashi abatama bacu kandi beko mutamagira yongera ko akajambo gato. Iwacu mu Kirundi bavuga ngo imbwa ngo ntiswega ngo haba hasebe shebuja. Imbwa kugira ibimukoma naho yarerewe. Rero kimwe muri ibyo twagira ngo tubibwirane nk'abantu bakundana n'abana bacu, baba n'abadamu dufise, murabe abo bagendana ni bande. Kuko niwajana n'umusuma kabiri gatatu uroba nkawe, niwajana n'umuntu akora amanyanga uroba nawe nka wa munyamanyanga. Rero kimwe muri ibyo twagira tubanze dushimire mwebwe nyene, murakoze. Murabe kamati yanyu mugendana. Iyi kamati ni nziza no kuri nje nkunda kuyibona
kunuzeye kuri cyane seven ni ukuri rabera iraryoshe no kuri kw'Imana yego jewe nama ndabibona kabisa kandi abikurikirana rero nagira ngo tubashimire kweli iki gitekerezo mwakoze no kuri mwarize ntimwigeye ubusa rero komeza nta mvura idaca byinshi biri imbere kandi Imana itangira igihe kandi ndabona ntacyo cyagize natiyo ndabashimiye ko bampamagaye data kano gatebe ndakanangaraye ko numva ndaryohewe Mana wongere icyubahiro murakoze. Amen. Mubaha amashyi rero cyane muri ko muradukuriraho udutebe Imana ibahezagire cyane